munsi ndi hano nkumu nuvuye muri ministeri ya siporo n'umuco mfite amagambo abiri ijambo rya mbere ni ukuza gushima irya kabiri ni ukubagezaho gahunda muri rusange y'icyumweru iki cyumweru uyu munsi kugeza ku itariki 27 icyumweru cyo kunezerwa tuzarangiza ku itariki 27 i Nyanza umuganura ni icyumweru cyahari umuganura ariko mbere yuko mbagezaho iyo gahunda neza zaho n'ijambo ndagira ngo mbanze nshimire abahanzi n'abateguye kino gikorwa ariko mu giperere basabe bashimire mu cyongereza hanyuma gahunda ndaza kuyitanga mu kinyarwanda on this special occasion I would like to thank the organizers, private sector, here today represented by the organizer of this event, the Kigali Hub. And this is also an opportunity just to challenge them to take this event to another level, to make it a tourist attractive event as it is in Brazil. Tonight marks the beginning of a week, a cultural week dedicated to Umuganura. And this event is an introductory part of that week long. Umuganura rero nkuko utegurwa mu Rwanda, Umuganura ni umunsi ngarukamwaka wizihizwa ku rwego rw'igihugu kugera no ku rwego rw'umuryango. Ukaba ufite agaciro gakomeye cyane kubera impamvu eshatu navuga muri ni nyinshi navuga kugaragaza kwicisha bugufi kuko ari umuyobozi aragenda akegera abayobora bakaganira bagasabana akumva ibibazo byabo icya kabiri uhuza imiryango kuko umuganura ubera ku rugo ku rwego rw'umuryango urongera ukarushaho guhuza ababyeyi n'umwana ukongera ugahuza abatuye umudugudu umwe kugira ngo baganire ku bibazo bakunze guhura nabyo ariko ikindi ugaragaza kwihangana no kutavuga ku cyo wemeye kuko uba rimwe mu mwaka umuntu arihangana akaba azi ngo yarahinze cyangwa hari ishoramari yakoze agategereza umwaka kugira ngo azawizihize awizihize nta kintu na kimwe gisigaye inyuma akirinda kuba ari byo bita gushyuhaguza kugira ngo abifate bitaragera mu gihe ngo yishime kandi ntaho haragera ibyo birimo kwihangana mu Rwanda rero tubizihiza muri Kanama ubundi ku itariki cy'umweru cya mbere ariko nk'uko mubizi ku itariki enye twagomba kwizihizaho ibihe byatubanye byiza cyane ibihe byatubanye byiza turasarura biratinda n'ubu ngubu insindagira bigega ziracyaho icyo mvuga ku itariki enye murabizi twari mu matora nyuma umunyarwanda ahitamo demokarasi igatsinda tongera kwitorera nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ngo atuyobore icyo nacyo nicyo twagezeho tugomba gushyira mu byo tuzishimira mu muganura umuganura rero uko uteganyijwe uyu munsi turawutangiza ejo abanyakicukiro hano murahishiwe hari umutambagiro uzazenguruka umujyi wa Kigali ariko uzagaruka ahangaha umugoroba hanyuma hakomezeho imurikabikorwa ry'abahanzi rizabera aho bakorera imurikagurisha hepfo hakurikireho icyumweru cyose umuganura uzaba uri kubera mu miryango no mu midugudu ndagira ngo nshishikarize abayobozi bari hano n'ababyeyi kugira ngo icyo gikorwa bagifate bagikore bagikurikize nk'uko cyari kiri hanyuma ibikorwa bizakomeza kugera ku itariki 26 harimo igikorwa twita Nyanza twataramye ni igikorwa ngarukamwaka cyiza cyane abatarakibona ndabatumiye muzaza hanyuma tugakomeza ku itariki 27 itariki 27 nibwo tuzagira umuganura tuzasoza umuganura dutangije uyu munsi ndagira ngo mbatumire cyane cyane abanyamahanga muzaze kwirebera ibyiza n'ibisobanuro by'uwo muganura dufatanye kwizihirwa
On this note, are officially open that week long of Muganura that is going to be closed on 27. Murakoze, mukomeze kujoin.